ubuzima wayitutinya uretse gato uretse none niyo TheBen yaza ntabwo iryo kosa Dumba kandi yavuze ko ari we niwe 001 nyine nashaka ko bigaragara bari umustar w'ubi naza kukubwereka ko abafana ba Ben bashobora kumusanga hano bagahita bampa gift bakamurusha kandi ahibereye ntabwo ubona ko nanjye ndi nawe uri mu bafana oya njyewe nemera ukora sindi kumwe byo na Bruce njye ndemera ko akora neza Dumba ndashaka kubabwira ko hari ikintu nashaka kwemera hari ibintu ntashobora kumva ntashobora kwemera abantu bafata Ben bakamumanura ibyo si byo n'abafana banjye babikora that is not kumanura gute great nyine kugaragaza ko ari umuntu adakomeye Yes, murumva neza rero ko witwa Bruce Melody yashyizeho umuco, yatanze umuco ndetse na gasopo ko adashaka abantu bakomeza gusebya izina rya TheBen. Nk'ubusanzwe ubundi Bruce Melody ni umuntu mwiza, nta bintu byo gutera amahane n'iki, biriya ni showbiz, biriya ni entertainment. Niyo mpamvu rero burya akenshi umusitari nyine agomba kwiyemera kugira ngo ibintu bye birebwe, ariko nanone yatanze gasopo ku bantu bagenda bashyira hasi TheBen cyangwa se bagakora ibintu bishyira hasi izina rya TheBen. Urumva nk'umusitari agomba kwiyama abantu bavuga nabi izina ry'umusitari mugenzi we, nubwo baba bari muri competition, ariko biriya bintu bari gukora muri iyi minsi biri kugaragara yuko atari byiza. Nk'umuntu rero mujene kandi uzi ubwenge aravuga ati abafana banjye mwitonde, iyi ni entertainment, ntabwo ari urwango, ntabwo ari iki. ndetse n'ubyemerewe ndashaka noneho ndashaka kubwira umukongomani njyewe ndi ku muhanzi number 1 dukora akazi kamwe, twemerewe gukompeta, twemerewe kujya mu marushanwa. Abafana mugire umutima mwiza, muvugana urukundo, mwe ku brand ya Ben ni brand. nyuma yuko abo bafana bamaze gukwereka urukundo ngwino bihenuyeho my friend bakumvikana reka making a point yanjye. Brand ya Ben ni brand nini, nasaba kubahuka njye ubwanjye kubera ko nanjye ndi umuhanzi. Competition turayigira ni competition, kuzamo imvugo z'urwango oya ntabwo byemera, simbifana kabisa. Competition ni competition, mwana bicunga no kuri stage nta magambo mabi nigeze mvuga, ntabwo nigeze ni entertainment. Ongera ubyita umwanda Dumba ngera TikTok ni basi manuke bomba clad pussy thing. Really thank you. Ubwa mbere muri iki kintu ha No, this is simple. Izi ndazimanurwa ukanswe Bruce Melody. Rero melody. hari indi nini irenze iriya Ceceka gato wa mugabo we musenga wowe. Hari yindi yazirenze iyo. Ira TikTok ni basi raza. Okay, Ari Melody ashobora kubona TikTok inzava hano. ubwo ni ubusa bro, ibyo ni utoto. Komeza Melody. Umufana wa Melody aze amuhe TikTok. bigenze bite iyo utagira ubwenge nta n'amatwi ugira wakumvise Iramanuka nayo tegereza urareba. Komeza Melody. Abafana banjye mubaye brand ya Ben, mwe kumuvuga nabi, mwe kumubwira amagambo mabi. Biriya ni umuziki usanzwe, nshobora kuba nabyutse neza ejo akanyigaranzura, cyangwa se akanasohora umuhiti none ibintu bigahindura isura, kuko impano n'Imana itanga, nta stock tugira y'indirimbo. amen. Kuba mu brand zacu kandi tubikorera umuziki. Ibindi rero kuba ntari agafu k'imvuga rimwe ntimukarare mutabitekerejeho. Bwa mbere kuva naba ko Bruce avuze ibintu by'ubwenge. Ndabamenyesha Dumba taraturabura mu kanya giye kunyibasira, ndabamenyesha ngiye ko nta mufana wa Melody. Ntabwo umufana wa Melody. Ubundi igiti kimwe ntigikora ishyamba sha byihorere mwana nawe twara. Ntabwo sinigeze umufana wawe, sinzigera naba n'umufana njyewe. Of course urumva Melody. Oya uvuga amagambo mabi wowe nani mvuga na pereka. Ngiye ndi umufana w'indirimbo zawe, sindi umufana wawe. Ngari yawe ngise. Wafana warorera, wafana ntayo wabona, nta mafaranga ntanga. Godfather. Kubera iyo mpamvu rero Godfather.
yo Jewe ntaratangira gukora ibintu nkora nahuye na Melody yicaye ahantu harimo na campus njye maze like I have done it nigeze guhaguruka ngenda nta munsi ndamwegera namubwira ati Bruce I love what you do, I love your music, I'm a fan. Njyewe am a fan. Gusa ikibazo yo cyaje aho ikibazo ngirana na Melody nangije kubundi dumba Melody tuguma dushwana nta kindi ariko ni ibisanzwe. Dumba urumva natwe tugupana Dumba baramutamika akaza kunjomba yanjye ari imbere agaseka uraseka n'iki gisekeje Nta muntu n'umwe ari bwamo amafaranga